Rika nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugera ibihe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi kuri Talent TV Show. Mbasuje mbifuriza gukomeza kugera ibihe byiza ndetse no kugubwa neza aho muherereye hose kuri mwebwe mwese mwahisemo kudukurikira mu bice muri mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu ndetse n'impande zitandukanye z'isi. Nizere kintu byose ari neza. Mba ikaze mu kiganiro cyano na hatugiye kurebera hamwe byinshi bitandukanye ku makuru ari muri APR Football Club, ku makuru menshi agezweho APR Football Club irimo gutegura umukino igomba kwakiramo Gasogi United. Ni kuri uyu wa gatandatu ku isaha y'isa moya z'umugoroba nibwo aya makipe yombi azakubatana mu mitwe. Ni kuri Stade ya Kigali Ipere Stadium, akaba ari umukino w'umunsi wa gatandatu wa shampiyona y'u Rwanda. Rwanda Premier League yamaze kuba igaruka ku munsi w'ejo. Abakunzi ba APR Football Club mugomba kuzaba muri Kigali Pere Stadium muri kureba ukuntu ibintu bihagaze, muri kureba ikipe ya Nyamukaragera mu kibuga cy'ikasa imitutu. Iki kiganiro ndakubwira uko amatike ahagaze, nkubwire byinshi bitandukanye, nkubwire uko imyitozo yagenze kuri uyu munsi ndetse nkubwire n'imigabo n'imigambi ya club. Kensi aravuga iki muri rusange? Ibyo byose nibyo uza kumvira hano muri iki kiganiro orgos. Icyo ngusaba ni kimwe cyonyine, ni ugukanda subscribe kureba utarayikanda, ugakanda like nawe watawakanze subscribe, ugatanga ibitekerezo muri commentary kugira ngo ibintu birushaho kugenda bigenda neza cyane. Ku bantu bashaka kwamamaza mpamagare 0786658 2459. Iyo nimero iri no kuri WhatsApp ku muntu ushaka kwamamaza rwose ahawe ikaze kabisa yatuvugisha, ibintu bikarushaho kugenda neza cyane. Mwa ikaze rero ku buryo uburambuye aho tugiye kuba twiganirira ku mupira bisanzwe. APR kuri uyu munsi yakoze imyitozo, bakora imyitozo cyane cyane imyitozo yibandaga ku bijyanye no gutegura umukino w'ejo. Akaba ari imyitozo yagaragayemo abakinnyi batandukanye, akaba ari imyitozo itagaragayemo abandi bakinnyi nabonye ku marezi tambona. Kuriya ziritambona rwose zavuye mu myitozo, abakinnyi barimo batadeye uruhanga ntabwo nigeze mbabona n'abandi batandukanye, ariko abandi bose bakoze imyitozo yose yose ishoboka. So ekipi ya APR rero mu myiteguro myiza kandi imyiteguro iremereye bari kwiteguramo ekipe ya Gasogi United, imyitozo yagenze neza, ibintu byose byakozwe neza mu buryo bwiza cyane. Nako kandi imyitozo yabaye ku munsi w'ejo, ku munsi wo kwa kane, nibwo APR Football Club yasuwe n'ubuyobozi ndetse bari mu myitozo banamurikirwa noneho abayobozi bashya bamurikiwe ekipe yari iri mu myitozo ku munsi wo kwa kane. Abakinnyi babwirwa abo bayobozi barerekanwa, Lieutenant Colonel Alphonse Muyango yarerekanwe ndetse na Captain Muziranenge Debor nawe arerekanwa. Byumvikane ko ekipe ya APR Football Club uretse kuba iri kubura Vice Chairman ndetse na SG, indi myanya yose y'ubuyobozi imeze neza. Abangaba bakaba baraje mu rwego rwo guca ifaranga ryasokaga leta ridafite aho rigiye, ridafitiye igisobanuro cy'ibyo agiye kuba yakora ayo mafaranga. So this time muri APR rero ibyo byose byagiye ku murongo kandi ibintu bina ameze neza cyane muri rusange. So imyitozo rero yakozwe uyu munsi yakozwe n'abakinnyi bose mbona rezulta uko bagaragara mu myitozo. Akaba ari imyitozo yakozwe n'abarimo Richmond Ramte, Ariuniswan yakoze imyitozo, Mujyaneza Frodoire, Godin Odibo nawe yakoze imyitozo, Yunus Watara nawe yakoze imyitozo, Yusuf witwa Dauda Isif
Ramadhan Ibizi ni umugabo Claude Arsenge Tuyise Arsenge Tuyisenge Tuguma ndetse na Ruboneka Jean Bosco bose bakoze imyitozo bakageje ibintu byose byari bimeze neza cyane mu myitozo y'uyu munsi ku mafoto agenda agaragara ndetse no kubigenda bigaruka biva ku myitozo anyamukana gera mu kibuga cy'Ikasimitutu abari kumbaza Mamadusi naga araza maybe naga araza neza cyane ariko Mamadusi arahari mutagira ubwoba ngo aragiye n'umukinnyi wa APR Football Club the same na Tadde Ruwanga ni amwe mu bantu ntigeze mbona mu myitozo mu mafoto APR Football Club yashyize ku mbuga nkoranyambaga zayo yabaza abantu bakoze imyitozo rundi birumvikana ntago nari ndishyorongi ngo mvuge ngo imyitozo yameze yagenze gutya nayirebaga so byashyize ku mbuga nkoranyambaga ntago nigeze mbibona ariko birumvikana ko abakinnyi bose bameze neza muri APR Football Club abahamagawe igihe cyarageze baragaruka muri National bahamagawe mu Mavubi bameze neza bose muri rusange ekipe imeze neza witwa Kenisi rero witwa Kenisi muramuzi n'umwe mu bantu bakunda gutera story bagira inzenya nyinshi cyane iyo bigeze kuri ekipe ya Gasogi United uyu mugabo yarahiye gutsinda APR ubwo ntumbaze niba koko namwe mubona Kenisi ari gutsinda APR muraza kubimbwira neza uyu munsi nibwo yageze byinshi nawe atangaza ubwo naje mbabwira icyitwa head to head imikino iheruka guhuza ekipe ya APR Football Club na Gasogi United ariko uwitwa Kakoza Nkuriza Charles yatangarije APR Football Club ko azayitsinda ibitego bibiri nibitagenda uko akazaha umuvugizi w'abafana ba APR Football Club uburenganzira bwo kurira mu kabari ke ukwezi kose atishyurwa ibi uyu muyobozi yabigarutse mu kiganiro rirashe gitambuka kuri Radio 1 cyo kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 10 muri iki kiganiro Kenisi yamagaye umuvugizi w'abafana ba APR Football Club Jangwana Frank bombi bahiga ko amakipe yabo azitwara umukino bafitanye kuri uyu wa gatanu tariki ya 19 Samoya muri Kigali Pere Stadium Kenisi yahize ko agomba guzatsinda APR Football Club ibitego bibiri kuri kimwe yagize ati uyu mukino wa APR Football Club nidatsindwa ibitego bibiri kuri kimwe we Jangwani nkuhaye uruhushya cyangwa se a green card yo kujya muri one for the lord kurya ukarya ukwezi kose kubona kurundi ruhande Jangwani yatangaje ko abakinnyi bose ameze neza ndetse gice cya mbere nikirangira taratsinda Gasogi ibitego bibiri azandika ibaruwa isaba ko bayiha amanota atatu ati igice cya mbere igice cya mbere tazaba ari ibitego bibiri nzandika ibaruwa tuye umuyobozi dusaba ifuruka vuga guha ayo manota Gasogi kuko uzaba uyakwiriye uko imyaka igenda ishira niko umukino wa APR Football Club na Gasogi tugenda uzamuri hangana kubera amagambo aba yavuzwe mbere yaho ndetse rimwe na rimwe ibyo Kenzi yatangaje bikaba mu mwaka ushize w'imikino wa Gasogi United yasezere ekipe ngabo z'igihugu mu gikombe cy'amahoro ibikomeza umukino wo kuri uyu wa gatanu ekipe ngabo kandi ntirabona amanota atatu muri shampiyona kuko umwe yakinye yangaje na Danzel ubusa ku busa uyu mukino ukaba uzabanzirizwa n'umukino uzahuza ekipe ya Rayon Sports Gasenyi na ekipe ya Abu Ugesera Football Club kubantu muzajya kwirebera uyu umukino ku munsi wejo ndagira ngo nkubwire ko itike ni ibihumbi bibiri ahasanzwe mu gihe hatwikire bizaba ari ibihumbi bitanu mu gihe kandi muri VIP bizaba ari ibihumbi icumi mu gihe VVIP bizaba ari ibihumbi 20 kugura tike yabakiri kare kanda akanyenyeri 939 urwego uzahitemo umukino wa APR Football Club kugira ngo ibintu birusheho kugenda abigena neza cyane kugira ngo uzarebe uyu mukino umeze neza cyane kandi uzinjire kare nta muvundo uri kuri stade ya Kigali Pera Stadium abantu benshi bari bazi ko uyu mukino uzabera kuri stade Amahoro ariko mbibutsa ko stade Amahoro irimo iravugururwa bari gukosora ikintu kijyanye n'ubwatsi bwangiritse bwo habaga umunsi wo kwibohora ndetse n'irahira ry'umukuru w'igihugu ariko cyane cyane ku munsi wo kwibohora nibwo bakandagiye ku bwatsi bikarangira ubwatsi nabo bwangiritse ngira ngo kuri match ya APR Football Club na Azam abantu barebye ikibuga cya Stade Amahoro ukuntu kimeze baravuga bati oya iyi ntabwo ari Stade Amahoro dusanzwe tuzi ntabwo ari bwo buryo dusanzwe tubizimo kabisa ubwo rero kubijyanye na Tapi Vert Kenesi aratangaza ati ndatsinda APR 2-1
Jangwana ati nka gukubita ibitego biri mu gice cya mbere bizahite bigenda gute na gute, you know. Hanyuma rero mu prediction zawe ni iziye kugeza kuri uyu munota, iyi match urayibona gute? Match ya Apr Football Club na Gasogi United, eh? Ni prediction zawe ni iziye kugira ngo turebe, eh? Jya muri commentaire mbwire ngo prediction yanjye ni iyi. Ndabona nyamukana gera mu kibuga kikasa imitutu igomba gutsinda ekipi ya Gasogi United ibitego ibi n'ibingibi muri rosange kabisa. Nuko ibintu bimeze rero ikijyanye na head to head rero imikino iheruka guhuza ama ekipe yombi, nkuko nabonye ikinyamakuru cyabitangaje, ni imikino ya shampiyona imaze guhuza ama ekipe yombi ya Rwanda Premier League iheruka. Ni imikino 7 iheruka guhuza ama ekipe yombi muri shampiyona. APR yatsinze 3, Gasogi United na n'umwe yatsinze ama ekipe yombi anganya imikino 4. Byumvikane neza ko akakanya kuvuga ngo ekipe ya Gasogi United yashobora ekipe ya Lyon ya APR Football Club, sorry, kuitsinda mu myaka ishize mu kijyanye na shampiyona ni ibintu bigoranya cyane. But APR yarayitsinze 3 banganya indi yabanganya 4, itumine ziko n'ubundi gutsinda Gasogi kuranirwa ekipe ya APR Football Club ni ibintu bijya bigorana. So katurebe abakinnyi wenda tuvuge ngo 11 bashobora kubanzamo ku munsi w'ejo, sorry, ntago ari 11 bashobora kubanzamo, namwe ngo ni prediction, ahubwo ni iyanjye ekipe mbona yabanzamo ku munsi w'ejo ekipe ya Gasogi United igatsindwa, ekipe yanjye yabanzamo. So mangizamu ni Pavel Nzira, Pavel Nzira ku mwanya w'izamu, aho ngaho turabizi amaze kuba akonfirima kare nomero ya mbere. Kuri kabiri Byiringiro Gilbert Kajeje nago muri ekipe nationale yakinnye ariko yakoraga imyitozo, akaza Claude ni umugabo yateye match ya Libya, yaraye match ya Libya yarayiteye ya bien yarayiteye ibanza yabereye muri Cote d'Ivoire, match yabereye kuri Stade Amore ya Benin yo kwishyura. Numukino wa Claude yakinnye iminota 4 yonyine, already namubanza mu kibuga nka captain kuri gatatu ko Jarene ntagara kura ngo tuvuge ngo wenda amaze kugera kuri standard yo kuvuga ngo ndaba umukadre wo kujya mu kibuga. Muri defense none yonge ntaza kumvikana namwe, nafata umuntu witwa Nijana Kerema yakinnye iminota 4 iminota 90 n'indi nyongera muri ekipe nasionale agaragaza performance iri hejuru, ariko umuntu witwa Nshimiyimana Yunus Watara ntabwo yigeze akina. Nkahita mfata uwitwa Ari Yunus Wane wateye games za gishuti zose ameze neza, nkamuhagarika na Nijana Kerema. Nkafata Dauda Yusifu nkamushyira hagati mu kibuga, nkafata Jean Bosco Rumoneka nkamushyira hagati mu kibuga nawe, nkafata umuntu witwa Ramini Ba akajya mu kibuga nka nimero 10. Byakanga ni ku mwanya nimero 10 nkafata umuntu witwa Nibizi Ramadan akaba ariwe uhakina, ubwo nkashyiramo mu kibuga gato agakino witwa Rumoneka Jean Bosco na Dauda ndetse na abo bose bakavamo. Umuntu witwa Ramadan naje mu kibuga, hagati mu kibuga akajyamo umuntu witwa Dauda Yusuf nka nimero 6, Ruboneka Jean Bosco agakina nka nimero 8, umuntu witwa Richmond Rampte agakina nka nimero 10. Nkahita mfata Gilbert Mugisha nkamushyira ku ruhande rw'ibumoso, nkafata uwitwa Victor Mbamacu Kwemeka nkamwatakisha ku 9, nkafata umuntu witwa Tuyisenge Arisene Tuguma nkamushyira iruhande rw'iburyo nk'umuwinga. Abo ngabo ni bo 11 ngiye mbona bakabanjemo hano bahirijwe wa mubare w'abanyamahanga bavuga ko ari 6. Ndabasubiramo Pavel Nzira nizamu, kuri kabiri Byiringiro Gilbert Kajeje, gatatu ni umugabo Claude Ari Yunisuwane ndetse na Nijana Kerema. Ni igihe cyabo kigeze kugira ngo tubone partnership yabo. Dauda Yusuf ubwo babanyamahanga 3 urumva
Dauda Yusuf, Ruboneka Jean Bosco, Richmond Ramte akaba abanyamahanga bane, Gilbert Mugisha, Mbaoma Victor akaba abanyamahanga batanu, ndetse n'umuntu witwa Tuyisenge Arisene Tuguma. Then ahanga ikintu nabangamije we nasingiye kubisobanura ngo mbijyemo in deep cyane. Ahanga banangamije kugira none wa mubare munini. Nkabanzi neza ko igihe cyose Lamine Yamal ari kuri bench aza gukina, nkabanzi ko yakiri buze kugera nkaza gukuramo Mbaoma nkashyamo Madusi if he is a fit, akajya mu kibuga kaza gusimboza Richmond Ramte n'abandi bose bakaza kujya mu kibuga, imyanya ikaza kuboneka na bamuzungu bose n'abakwitonda rebaka bose bakaza kujya mu kibuga. Abo nibo bakinnyi banje nagashyize mu kibuga ku munsi w'ejo. Yo ni lineup yawe, prediction yawe muri commentaire na lineup yawe wabanzamo gatsina Gasunyi United. Ubundi ibintu byose rishobora kugenda bigenda neza, nkwifuriza kugira umugoroba mwiza ndetse no kugubwa neza cyane, ndetse ibintu bikagenda neza cyane. Nifuriza APR Football Club insinzi, nawe nkakwifuriza ibyiza werereye hose. Nkubwira ngo kanda subscribe, kanda like, utange n'ibitekerezo muri commentaire. Ibintu bishobora kugenda biba uburyo Imana ibarinde.